Ku Ruyenzi nkibahetse ku mugongo wanjye. Amen, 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 amen. Yeee, haleluya! Turi ku mugongo w'Imana. Ye baba we, ndi ku mugongo w'Imana. Kubabonetse, ayi bana banjye, uracyampetse Mana. Iri joro wampetse, mbyutse amahoro. Ubuzima bwanjye, imyaka yanjye yo kubaho, urampetse Mana, ntiguhetse ku mugongo wawe. Haleluya, haleluya! Yo, turi ku mugongo w'Imana, ubwo tuzarama. Amena, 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 amena! Kurabonetse. Haleluya, haleluya, haleluya! Amena, amena! Imvi zizahinduka uruyenzi nkibahetse ku mugongo wanjye. Yesu ushimwe, Yesu ushimwe! Imana iraduhetse, humura, uri ku mugongo w'Imana. Umva, umva, umva! Uwiteka araduhetse, araduhetse, ndacyabahetse bana. Uri Imana nziza, uri umubyeyi mwiza. Imvi zizahinduka uruyenzi ntibahetse ku mugongo. Haleluya! Turi ku mugongo w'Imana. Amen, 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 amen! Turi ku mugongo w'Imana. Haleluya! Turi ku mugongo w'Imana. Iye, iye, turi ku mugongo w'Imana. Amen, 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 amen! Haleluya! Oh, turi ku mugongo w'Imana. Imana ishimwe! Oh, turi ku mugongo w'Imana, ntacyo tuzaba we. Turi ku mugongo w'Imana, ntabwo tuzapfa, ahubwo tuzarama. Turi ku mugongo w'Imana, Imana iri mu ruhande rwacu we. Turi ku mugongo w'Imana. Haleluya we, haleluya we! Turi ku mugongo w'Imana. Himbaza Imana, himbaza Imana, byinira Imana! Haleluya, haleluya! Ndacyabahetse bana banjye, ndacyabahetse bana banjye. Imvi zizahinduka uruyenzi nkibahetse ku mugongo wa ngiyo. Mwaramutse. Yesu araguhetse, So wo mu ijuru, Imana yawe iraguhetse, iragukunda, ikwitayeho, iguhaye umunsi mwiza, iraguhetse. Ngiyo mwaramutse. Aracyaguhetse, ntarakurekura. Ntabwo yabikora, ntabwo yabikora rwose, kuko ntasinzira, ntagoheka. Ngo aramutse asinziriye, Satani yaduconshomera. Rero niyo mpamvu anaduheka, kugira ngo tudakandagira hasi, Satani akatumira bunguri n'abakozi be. Ariko ntacyo bazadutwara, kubera ko Uwiteka duhetse. Amen. Aracyaduhetse, niko indirimbo ivuze, kandi nibyo. Vugisha ukuri, Uwiteka ntaguhetse. Iyo ataguheka, ntuba warasebye mu kwezi gushize. Ukwezi kurashize, dutangiye ukundi kwezi kwa munani. Vugisha ukuri, ntago Imana iguhetse? Iyo itaguheka mu kwa karindwi, ntiwari upfuye, ntiwari usebye? Vugisha ukuri nk'umukirisito, Imana ntiguhetse? Iraguhetse, muri kumwe, kuko ntiyakureka. Uri inyungu y'Imana wowe. Yesu aragukunda cyane, Yesu atwitayeho. Amen. Zaburi ya 84, umurongo wa 12 kugera ku wa 13, nibyo tugiye gusengeramo muri iyi tariki itangira ukwezi. Iyi zaburi iravuga ngo: "Kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo inkingira, Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu ukwiringira." Zaburi ya 84, umurongo wa 12 kugera ku wa 13. Kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo inkingira, Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu ukwiringira. Ndagira ngo nkumenyeshe rero ko Uwiteka mu ntangiriro y'uku kwezi ari izuba, akaba n'ingabo igukingira. Uwiteka kandi atanze ubuntu muri uku kwezi utangiye, ndetse atanze n'icyubahiro. Ntabwo azagira ikintu cyiza akwima nugenda utunganye. Muri uku kwezi we tungana, tungana, uhere kuri iyi tariki utungane. Ntazagira ikintu cyiza ngo yime abagenda batunganye. Hareruya! Ngo Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu ukwiringira. Mwiringire uku kwezi, mwiringire utungane, ibyiza byose azabiguha. Amen. Ijambo riraryoshye cyane ngo kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo idukingira. Uwiteka niwe utumurikira. Izuba muzi ko rimurika. Ibaze nawe izuba rizimye ku isi, umucyo ukazima, ntitubone umucyo. Ibaze izuba ritavuye ku isi, vitamine D bamwe yabashiramo, hanyuma bikagenda bite izuba ritavuye? Turashimira Imana yaremye izuba. Ubwo rero uyu mucyo uratumurikira. Izuba riramurika, rirarasa, abantu bagasusuruka. Uzarebe muri été cyangwa se muri summer, uzarebe ahantu bahorana izuba, usanga abantu bishimye, bameze neza, banezerewe, abantu baseka. Ariko ahantu izuba ritava, yewe, Imana ibikurinde, ntacyo nkwifurije, ribaruwa riraye. Nayo nabo iyo babonye izuba baramwenyura. Ye na wa wundi wigize kanagasi ubona ari kumwenyura kubera akazuba. Rero Uwiteka n'izuba n'ingabo inkingira. Imana ni ingabo idukingira, ni ingabo iturinda, ni ingabo twitwikira tukaba amahoro. Abazi Imana, Imana iratutwikira, iraturinda, turinda ibibi, turinda akaga, turinda amakubi, turinda abagome, turinda abakozi ba shitani, turinda imigambi y'umwanzi, turinda ibitero byose mu mwuka no mu mubiri, atubera ingabo idukingira. Ngo kandi ikindi Uwiteka azakora uku kwezi, Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, ubuntu n'icyubahiro. Hareruya! Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro. Imana ishimwe, ntazagira icyiza yima abagenda batunganye. Umwami asingizwe. Uremera kugenda utunganya muri uku kwezi, ugatunganira Imana, ugatungana mu byawe byose? Uyu munsi ukagenda utunganye, ukagenda wirinda ibyaha, tukagenda duharanira gukiza ubugingo bwacu. Uwiteka ntazagira icyo atwima, Uwiteka ntazagira icyo yima abagenda, ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Ni Imana irengera abatungana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abakiranutsi banjye bazagubwa neza. Niduharanira gutungana tuzagubwa neza. Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu kwiringira. Abanyamahirwe ngabo. Kwiringira Imana ni ukugira amahirwe akomeye, ko twiringira ni Imana ishobora byose. Vuga ngo nuyiringira byose azabishobora, nituyizera byose azabishobora, nituyikomezaho tukayiringira, ibyiringiro byacu bikaba mu Mana, apana kubinyanyagiza mu bantu, kubishyira hehe, no tukareba ku Mana, tukareba kuri Yesu wazutse, nta kabuza azatugirira neza, azabana natwe. Muri izi ntangiriro z'ukwezi rero ubimenye, Uwiteka Nyiringabo, harahirwa umuntu uri bumwiringire, harahirwa umuntu uri bumwikomezeho, harahirwa umuntu uri buharanire kugendana nawe, harahirwa umuntu umurebaho, akareba ku Mana, ibyo byose akabishyira mu Mana. Reka dusenye. Shimwa Mana, turi mu ntangiriro z'uku kwezi kandi ijambo ryawe ni ukuri, kuko Uwiteka wowe uri izuba, uri n'ingabo idukingira. Izuba rifite umumaro mwinshi, navuzemo mukeya, ariko hari n'ibindi rikora byinshi cyane mu buzima bwacu, mu mibiri yacu, mu mibereho yacu, mu butaka, mu mwuka wacu, mu kirere. Turagushimira Mana, wowe rero utubereye nk'izuba, ndetse urushijeho kubikora kurusha izuba. Turagushimiye, uri n'ingabo idukingira, udukingira muri byose. Mana ushimwe, n'iri joro wadukingiye tubyuka amahoro, wadukingiye duhagarara mu mahoro, wadukingiye turara mu mahoro, wadukingiye turiho, turacyahumeka. Ushimwe kandi Mwami, utanze ubuntu, utanze ubuntu, utanze ubuntu uyu munsi Mwami, utanze ubuntu ku minsi yacu yo kubaho, utanze ubuntu mu mibereho yacu, utanze ubuntu mu buzima bwacu, utanze ubuntu n'ubushimwe, utanze ubuntu. Turagushimiye ubuntu, ubuntu bwawe Mwami. Ubuntu burakora, ubuntu ntaho budapfumura, ubuntu ntaho butagera, ubuntu bukorera kuri buri saha y'uyu munsi, ubuntu bugendane natwe, ubuntu bukorane natwe, ubuntu butuvugire, ubuntu bwawe tubuhagararemo, tubwicaremo, tuburuhukiremo saa sita. Buri wese n'igihugu aherereyemo, ubu buntu bukore, busohoze icyo wabuduhereye. Mwami, utanze ubuntu n'icyubahiro. Uwiteka nawe utwubahishe, dukure mu gisuzuguriro abari basuzuguwe, bakure mu gisuzuguriro mu izina rya Yesu. Icyubahiro cyawe iyo cyaje kirarwana kigatsinda. Utanze ubuntu n'icyubahiro, watwubahishije. Ingororano z'umukiranutsi ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Wubahisha abantu bawe, Mwami, bari basuzuguritse, aho umuntu yari afite umugabo, aho yari agawe, aho yari asereye. Wubahisha abantu, Mwami. Iki ni igihe cy'icyubahiro cyawe, iki ni igihe cyo kugaragaza icyubahiro cyawe mu buzima bwacu, mu bakwiringiye, mu bakwizeye, mu basize ibyiringiro byawe muri wowe, mu bagutegereje. Yesu, turagushimiye. Hahirwa umuntu Nyiringabo, hahirwa umuntu uri kukwiringira. Uwo nguwo arabona ubuntu bwawe, uwo nguwo arabona icyubahiro cyawe, uwo nguwo uramubera ingabo, uwo nguwo, Mwami, umugiriye neza, uramubera izuba. Haleluya, ari mumurikira, uramubera byose. Yesu, ubw'icyubahiro cyawe n'imbabazi zawe, Mana. Shimwa Yesu, singizwa Yesu, amamara Yesu, shyirwa hejuru Yesu. Haleluya. Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu ukwiringira, hahirwa umuntu ukwizera, hahirwa abagutegereza, hahirwa abagushakana umwete mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami. Amen, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mame Benezera. Shalom, shalom. Gira abantu byukije basenge, baramye Imana, baramburira Imana amaboko, bahereza Imana icyubahiro. Ubuzima ni impano ikomeye. Kirisito yamamare. Mwibuke gukora subscribe na share. Bye.